ikindi kandi tunakore bya bindi dusanzwe tubereka ubundi turye ubundi twirire ariko nibyo kabisa nibyo rwose karyoshye kubi aka kareti kararyoshye sawa sawa twongeye kubasuhuza abakunzi ba Papa January TV ubwo muheruka duherukana tubakorera amandazi ubu tugiye kubakorera ikintu bita umureti hamwe na mama ADDY niwe ugiye kubidukorera reka rero tumwegere tumubaze ugiye gukora iki ubundi nubwo wenda napfuye kuvuga nkashyanuka mbere ubundi ugiye gukora iki ko mbona bitubwireho neza ugiye gukora iki ugiye gukora umureti ugiye gukora ni umureti bwoko ki ko haba imireti myinshi umureti tu nta bindi bintu bivangemo sibye amagi ngiye gukoresha agatunguru n'umunyu ubundi hagashya nese uyu mureti ni uwo kwirira cyangwa ni uwo gucuruza ni uwo kurya ariko wifata neza kweri nifata neza hano bitansa biranagusabyo biranaguza rwose usa n'umudamu urya kabisa ariko ubu se mwari muvuye mu materaniro cyane rwose tuvuye gufashwa kandi nyuma yo gufashwa hakurikiraho kurya tiyari ukaba ugiye guteka umureti rero nagiye ntatetse gahunda bibaye kwiyaranje ni ukuvuga ngo iyo utatetse buri gihe uriyaranje ariko ibi bintu birashoboka kuba hari abantu byagirira umumaro cyane cyane abantu babireba bijyanye n'uko wenda abantu benshi hari abatazi guteka umureti ni iki wifashisha iyo uri guteka umureti amagi umunyu ndakoresha n'udukaroti kuko ngubu nta dutunganyije niba ndakora ibyihuta n'igitunguru ubundi biba ari ibyo biba bibaye ni byiza kabisa aho batekere tureba icyo ufashe ni iki ni ipanu papa ni ipanu umureti birashoboka ko umuntu yawutekera mu isafuriya se oya ntibibaho reka ipanu azanyegera gaze iracometseho gaze iracometse sinumva yatse se gaze iracometse rwose ubushize naravuga ngo uri umusirimu umuntu witekera kuri gaze urambwira ngo ntabwo ari ubusirimu ahubwo ni uburoshye none aka kanya rwose ushyizemo amavuta ubu se ntabwo ukoresheje menshi ahari uraza kongera ijwi kugira ngo abadukurikira bumve urimo uravuga buhoro kandi nyine ujye uvuga nk'uko ungana mbese ni ibibazo cyanjye ndabyibuha ariko ijwi ryanjye ntiryari rinini ni ibibazo mbese ibaze nk'abantu bakuzi muri 2000 na kangahe nyine muri cya gihe wakoraga ubu mugore niwe wa mugore bavugaga ngo ntuzavayo ni wa wundi bitaga nyakagore mbese nyakagore aho umuntu wakwise nyakagore uramwibuka kirya gihe akibaze we ubundi umuntu bamuhora uko angana agufatanya n'ubutayu kweri yaje kubisobanura ni ukuri Imana iteraho akanyama ikintu bita inyama arabaduhisha natwe bizagenda neza Imana yarabaduhishe rwose ibaze niba gukurikirana akabona wenda wibereye muri aka kazi ibintu nk'ibyo byose uramuhobeye cyane aha rero nakore subscribe kugira ngo ajye akurikirana ibindi biganiro byawe bijyanye no kwihangira imirimo meruka uvuga ngo ni ukwihangira imirimo ibyo ari byo byose umureti umuntu ashobora kuza akavuga ngo dutekere umureti cyane twari uko wenda nkoze uwo kwirira bitewe n'inzara mfite ubundi ntibayicuruza
hako rero ngira ngo nukomeza kuvuga ibintu by'inzara baragira ngo nujye urya. Oya nuko yemve mu materaniro ntibagire mu hano ngiye biryo Imana yarabimpaye turi gukamera muri butike. Imana yaguhaye ibiryo. Muri butike buriya biravamo. Imana yaguhaye ibiryo. Ni byiza tuba turi kugerageza gukurura neza kugira ngo bamenye ngo uri kuvuga ninde ibyo ari gukora ni ibiki. Rero ni utakeneye ko bakubona ahubwo uraza kongera ijwi. Bamenye uri kubikora ninde. Ubundi uri kubikora ninde amazina ye bwite ninde. Yabanye Uwase Joy Divine cyamamare. Uwase Joy Divine. Umugore wirwanya ushaka. Muze dutekane Umureti cyane. Ayayayayayaya umugore wirwanyeho. Ngira ngo kuvuga ngo umugore wirwanyeho hari inzira nyinshi uba waraciyemo zijyanye no kuba washakisha ubuzima. Rimwe bikanga ubundi bigakunda ibintu nk'ibyo byose. Mu bintu wakoze bikomeye cyane wumva kugeza iyi saha utifuza yuko Imana yagusubiza mu ukaba warabishakiye mu buzima bikanga ni nk'ibiki. Nazunguje capati ndumudamu. Uzunguza capati. Ushakisha ubuzima kabisa. Ariko capati amakuru mfite mu bantu aho wajya guha uzijyana mu baziryaga bavuga ko capati zaguhiriye. Bakundaga kukwita umugore w'inyamirambo. Umugore w'icyayi. Umugore w'icyayi. Najyaga nzibatekera. Nkabatekera n'icyayi. None nkajyana ku mashantiye. Mukabashyiramo n'urusenda. Yesu wewe ya pe. Nashyiragamo tangawizi n'arayo bakora. Washyiragamo tangawizi yonyine. Mbayijyana nk'urusenda kimwe banywa bitsamura ko bagikuza kubi. Hari umuntu twigeze duhora aravuga turi umugore yajyaga tuzanira icyayi ngo yebane ngo kirimo tangawizi wagira ngo ni urusenda. Baranzi no baranzi. Siko bakuzi wangu. Ahantu hose wagiye ukatakata usibye capati nta kindi kintu wigeze uzunguza se. N'amandazi n'ibiraha byose koko nta kintu hapo. Ariko amandazi yo ngo warayajyanaga hanyuma bikarangira uyatahanye bitewe no kubura abakiriya ukayirira. Ukayirira da. Mbega ubuzima. Ariko twavuga ngo Imana igabanya imisonga. Imana igabanya imisonga kabisa. Ntabwo ntibyirukankana. Yesu yagize neza ntago kibyirukankana n'ukuri. Umeze nk'umuntu wararaga muri rigora ariko ukaba ufite ahantu urara ubu ngubu. Bisobanuye ngo Imana yagukuye hanze gushyira mu nzu. Ubwo umuntu byatuma se agira icyizere cy'uko nahatari ahangaha ibintu bizemera cyane. Imana ishimye kandi habwe icyubahiro n'ukuri. Rero abantu badufashije cyangwa se bagukurikirana bakanda subscribe yabakanda no kuri like kugira ngo mugani kwa kwirwanaho bizanagira umumaro. Kanze subscribe. Badufashije bya hatari. Nabonye kiriya kiganiro cyawe kirimo kirebwa kiriya kiganiro cy'amandazi. Uraganda kunze. Utavuga se ngo urakunzwe no wari warayishyize akayikura. Oya done se nkubesha se yamaye subscribe anyanze. Nuko nkunda. Nuko agukunda. Arakwemera. Arakwemera rwose. Ino barakuze kabisa. Umureti wacu tugeze kure turi kuwutekana inzara twihuta. Ariko Imana igira neza koko. Nukurire kagubwire n'ibindi Imana izabikora ubwo. Ibise wari ubizi. Ibi nabyo narinzi. Ahubwo nangiye kujya nzamukana icyizere. Abantu bakurikirana Papa January TV bajye barebaho ejo bundi hari akantu nibutse ejo bundi mwarimu w'itorero rya Murambi. Mwarimu w'itorero rya Murambi hari kuri ADDY nyine twasengeraga. Yagize atya yifotozanya n'abakristo bari mu murima barimo bahinga. Noneho arangije aravuga ngo nta kindi bigenderewe ahubwo ngo nugushaka imirimo kwihangira imirimo. Kwihangira imirimo. Bisobanuye ngo arashishikariza abantu gukora. Arimo kwiteza imbere. None nawe witeze imbere ukora utuntu tw'udukorikori. Umunsi guteka byaduteye ubute. Ubu tugiye kwirira umureti w'ubundi ubuzima bukomeze. Ubuzima bukomeze.
ariko biragaragara ko ibi bintu rwose ufite n'iseta ukajya ahantu ku muhanda wajya uhereza abantu umureti bakakubita ni iminota ingahe bakarya rwose uwo mwanya mana we cyane ukuri ni byiza cyane ngiye ndishimye pe ndishimye ndanezerewe nabonye abantu benshi hari n'uwaje ndabona wowe uri n'umusirimu wowe uratekera kuri gaze uzi ko hari umuntu nabonye utekera ku mbabura noneho kandi baramukurikirana cyane afite n'abasubscribe benshi bisobanuye ngo abantu bagukunda nibagendera ngo usute ureshya ute uri gukoresha iki babikore nk'abikorera bikorera shaba duteze imbere n'ukuri ngo tugeze kuri 510 babikore neza basi wenda ukwezi gusoza dufite abantu nk'igihumbi nk'igihumbi byaba ari sawa n'amasaha nayo akazamuka ibintu nk'ibyo utawushiriza abantu ariko nawushiriza ndebaye ko tawushiriza dore tudahomba we ndagira ngo wumuke tuburyo udafite amafuta menshi aka nubwo byashira byose bijya mu gifu ibyo twariye bibi ni biruti ibyo twarya ubu ngubu rebuka cyagesha tunyunga igare twaguraga ibirayi umufungo wa desi asha tukawurya saa sita na nijoro inzara yari imeze nabi inzara yari imeze nabi kabisa umureti wacu rero urasoje se na bintu by'agacyayi agacyayi karahari karateguye none se wagira ngo tukabereke n'ubundi tukabereka ubu tugiye gufanya none se wumvise ko umunyu wakoze ariko biba bimeze neza ndabizi neza ko bitwiye ugomba rero kumva niba umunyu umeze neza hanyuma ukanarembuza umwe muri aba ngaba dukurikiranye akaza tugasangira bashishikaraje kunsura kuko ibintu nteka abiri special bajya bagusura baje kurya bansura baje kureba umuntu bakunda ikindi kandi tunakore bya bindi dusanzwe tubereka ubundi turye ubundi twirire ariko nibyo kabisa nibyo rwose karyoshye kubi aka kareti kararyoshye sawa mukomeze mukande subscribe ku bindi biganiro mukomeze mudukurikirane cyane rwose Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.